Usibye Cyambarantama ko ari umwana mutoya wavutse ahangayitse, agatangira igishanga cyose yubaka ashaka kumenya amateka. Amateka ageze aho ayageraho, aza gukina ngo azajya yibutsa. Yaje kubyara, abyara umwana wita Cyusa. Njye nari umwana mutoya, ariko bose abavuga naje guhura nabo, mbagira n'inama. Bashwanira mu mitiba ngo baragika inzuki, bashwanira mu nzoga, bashwanira mu byo gavumenti yabahaye. Nza kubagira n'inama, ndababwira: "Wowe uri UNESCO, uri umuyobozi." Bagira inama, ndababwira: "Ibitutsi mutukana ni bibi." Mbagira inama nk'umwana wabayeho nabi, ariko me, retired sergeant Nibizi Hassan, bagira inama ishoboka. Noneho bigeze kontineri bajya kuyipakira, nabwo nabagiriye inama, ndababwira: "Murayipakije amafaranga kandi bizabagora." Ibyo byose birabananiye, ubwumvikane. Gitifu nawe ubwiwe namugiriye inama, namubwira: "Kemurira ikibazo cy'abaturage, nicyo mushinzwe." Gitifu w'akagari ubwanjye ejo bundi yarampamagaye, natse imodoka, ahamagaye umwana mutwara na nyina, ari ihene, ariyo ntama imaze kubyara. Ibyo byose barabitwaye. Hari inkota umwana yakinishaga filime, ibyo byose izo mu biti, ibyo byose bibitsaho. Ibyo bababwira ngo barasenye, nahigereye kuri terrain na bagenzi banjye bamwe kuva mu kazi, bakiri mu kazi nabo, ndababwira ngo aba bantu ikizabakiza bose, nta mugabo nta mwana ubarimo, ko ibyabo ni ibintu bya bindi byo kwikururira, gukurura inda nini zabo. Bo biyumva ngo ibyabo ni ba bantu bagomba kwicara hamwe bagakemura ikibazo. Ibi ni ba bantu arejo bundi kwisubizanya. Icyo gikontineri bifunzemo twabanje kubibara. Ewe, hari n'abakozi ba Kajuga bamwe bari bibyemo amatente. Njye ubwanjye narababwiye ngo musubize inyuma ayo matente mujya kwiba, ni umutungo w'amaraso y'abana b'Abanyarwanda baharaniye, ko mwebwe ibyo ntabwo mwabiguze. None na n'ubu bananiwe kwikemurira ikibazo, ariko ikigaragara cyo bazikemurira ikibazo, usibye ko umuyobozi w'akagari we akoresha ukuri. Ubutaka baragaragaza uwaguze, nyabanya kugurisha, umwe araca undi agaca ngo dore ni wowe waduhaye amafaranga, undi twaragusinyiye. Point ni ibyo mbaziho, ariko mugerageje mwabakemurira ikibazo. Bose barabyaye, ari abana b'uwo mugabo baba biriranwa n'uyu mwana ngo ni Cyambarantama. Aho usibye ko amaze gukura, nabonye n'imvi zaratangiye kuza. Nuko ibyo nzi nibyo, murakoze.